ukabona bari kukuryanira inzara, ukabona bari kubabati se koko. Suriya ayobewe ko yabyaye se, uriya ayobewe ko ari umugore, suriya ayobewe ko mbese ayobewe ko yakuze. Umubyeyi Magazine, niba uri mushya hano tuguhaye ikaze. Njye nibahizi umutesiride, niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku Umubyeyi Magazine. Mbere yuko dutangira ikiganiro ndi guhumura, yego kuba ikanzu iri guhumura pe iri guhumura. Uti rero bimeze bite mu kuyimesa? Tugiye kuyanika twakoresheje just relax, umva, mu mazi yo kwanika dushyiramo iyi just relax, hanyuma rero imyenda turayanika. Rero icyo gihe twese imyenda nari ndi mu nzu, hanyuma rero nsohotse nkumva muri salo muri koridoro iri guhumura. Noneho mbaza umutati, nese byagenze gute nyine washyize mu myenda cyangwa se hari ahantu yamenetse? Ahangaha ati oya, nayishyize mu myenda nanitse, ubwo wasanga umwuka wayo ari uri kuza mu nzu. Numva ni byiza, umva irahumura pe. Noneho niyo uri kuzinga imyanda ugiye kuyibika cyangwa se ugiye kuyitera, uba wumva ko karimo rwose ko gahumura k'umwenda umeze neza. Rero niba ukunda imyenda ihumura, niba ushaka guhumuza imyenda, amashuka, mbese just relax, umva iraboneka. Niba uyikeneye rero ndagushyiraho nimero, uyihamagare uyishake, ni ku giciro gitoya cyane. Video yacu rero iteyite iyo munsi, tugiye kurebera hamwe imyambaro wakwambara ugiye mu bantu bakuru, imyenda wakwambara ugiye mu bantu bakuru, tuvuge mu babyeyi, haba ari iwanyu cyangwa se aho washatse, ahantu mbese uzi, ahantu uzi ko uri buhurire n'abantu bakuru. Si ibyo gusa, wenda muri famiye n'ahandi ubona uri buhurire n'ababyeyi, rwose ugomba kugenda wikwije usa neza kandi umva warimbye nta kintu kibikubuza. Impamvu y'ibyo rero ni uko hari igihe usanga, tuvuge ugiye ahantu muri famiye, bazi ko nyine wabyaye, bazi ko uri umudamu, ukabona bari kukuryanira inzara, ukabona bari kubabati se koko, suriya ayobewe ko yabyaye se, uriya ayobewe ko ari umugore, suriya ayobewe ko mbese ayobewe ko yakuze. Yego, ni byiza rero kumenya imyenda wambara igihe ugiye ahantu hari abantu bakuze, ahantu hari abantu mbese bakurusha imyaka, bakurusha na experience. Twebwe muri twebwe hari igihe uba wumva wambaye neza nta kintu bigutwaye, ukaba uti ni muri wikendi, ni muri fete, ndambara icyo nshaka, ndambara agakanzu keza kagezweho. Ariko burya ni byiza yuko ugomba kubanza ugatekereza ukavuga uti ndahurirayo nande, ndahurirayo na bande, kuko burya uko twambaye, uko tugaragara, mba bitanga message nini cyane yuko umuntu akubona, wenda atari nako wowe uteye. Ariko ni byiza yuko nibura 90% umva nta dute utera abantu, mbese udatuma abantu bagutekerezaho, bakwibazaho. Ni muri urwo rwego rero nahisemo aya makanzu abiri kugira ngo mbereke. Dushobora kujya ahantu turi buhurireyo n'abantu, ugasanga wenda duhujwe n'umunsi mukuru, wenda nk'ubukwe, ugasanga ubukwe cyangwa se uwundi munsi mukuru, umubatizo, guhabwa ukaristiya, gukomezwa, wenda kwakira abageni baje guca mu irembo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero rwose iyi kanzu y'umukara iteye gutya yagufasha, ikanzu irenze amavi, ikanzu iguhaye, mbese itagufata ngo ugende wimunya mu nyuma, umanura, mbese bene ikanzu nk'izi ngizi
ziterekana amavi kuko burya ikintu namaze kubona nuko abantu bakuru abantu bakuze ntibakunda umugore amavi ye agaragara n'intege umva ibyo bintu bibiri muzabicuru nta mubyeyi nta ngo ni umugabo cyangwa umugore umubyeyi w'umugabo cyangwa umubyeyi w'umugore ukuze ukunda kubona umugore yambaye imyenda igaragaza amavi hejuru y'amavi cyangwa se igaragaza mu ntege umva iyi myenda naje kubona yuko nta mubyeyi n'umwe nta muntu n'umwe uyumva uyumva rero nibwo ugiye ahantu nk'aho ngaho byiteho ubitekerezeho neza uvuga uti ngiye kwambara ikanzu iri butume badasigara bamvugaho ariko bashobora no gusigara bakuvugaho neza akaba ati yo wabonye madamu kanaka ukuntu yari yambaye yo yari yambaye neza ariko ni umusirimu ni umusirimu rwose wabonye ukuntu yari yambaye n'uduherena tujyanye n'agakanzu n'udukweto twiza wabonye ukuntu udusatsi twe twari dusokoje wabonye ibisuko bye byari ahora afite isuku mu mutwe komana n'intoki ze zari zimeze neza bakuvuge gutyo usige mesaje nziza yego ikindi rero ni tuvuge habaye mugiye guhura n'abantu bo mu muryango wenda mugiye gusangira mugiye gutembera mugiye guhurira mu rugo kwa kanaka se nta munsi mukuru wabaye juste guhura kwa kundi kw'imiryango ari nko muri weekend rero hari imyenda nanone ikorohereza tuvuge wenda uronsa cyangwa se warabyaye inda ntabwo irasubirayo warabyibushye ntabwo ari ngombwa yuko buri wese ahita abona yuko wambaye umwenda ugufashe ngo akavuga ati ya reba disi yo dore wazanye amabuno yabaye manini yo ese ni wowe warakuze disi ati reba disi yo n'inda hariho rero ababyeyi bataripfana bahita bakubwira bati kwigira rero utwenda twiza turekuye ni byiza ntabwo ari ngombwa yuko umuntu abona ko inda yawe itarasubirayo cyangwa se ngo ujye konsa usange bisabye yuko ujya gukuramo ikanzu n'ibiki reba umwenda wambara uri bukorohereze kandi uri butume buri muntu wese atakwibazaho kuko hari igihe uba wambaye nk'umwenda ugasanga bari kuryama inzatsi buriya ubundi yabibonye yuko ari bwonse iyo yambara ikanzu ijyanye n'igihe agezemo se ego ku mana rero ni byiza yuko wambara agakanzu kaguhaye amahoro agakanzu gatuma uhumeka ariko nanone utibagiwe kurimba no gusa neza ambara agakweto kawe ushyiraho agakanzu kawe gafite akadizayini agakanzu keza ariko kakwambitse kaguhesheje icyubahiro mbese kakubahishije gatuma uhacana umucyo rero mva nuzajya ujya ahantu uzi ko uri buhahurire n'ababyeyi n'abantu bakuru mbese ujye wibuka umwenda ugomba kwambara rero muri iyo myenda ntabwo ugomba kuyibura ugomba kuba uyifite ukavuga uti iyi ngiyi nyibikiye umunsi tuzajya kwa garamere uyu nguyu nyibikiye umunsi tuzajya kwa masenge cyangwa se n'ahandi hantu haba ari mu nshuti ndetse no mu bavandimwe cyangwa se n'abantu mukorana ibyo ubanza ubitekerezeho si byo duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza twita ku buryo tugomba kwambara igihe tugiye mu bantu bakuru hanyuma rero ntaribagirwa iyi myenda aya makanzu nayakuye muri rara isitowa niba uyakeneye umva umwandikire umuhamagare hanyuma rero aguha amakanzu meza azajya kubahisha rero niho ni video hari mugenzi wawe yagira akamaro ukoreshe ya ukore like na subscribe hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane na ubutaha.